Ese umuntu wagira ngo ufite ikibazo? Ntabwo urashiramo ihungabana uri twagushira mu musisi? Oya, nta kibazo mfite. Bya bintu ntabwo biba byoroshye, especially ku mwana w'umukobwa nkawe umaze guhura n'ishimo twarigera ku nshuro ebyiri, aba ari ibintu biteye ubwoba cyane. Iya, tubireke. Ikintu nashaka kukubwira, iya, nashaka gusaba imbabazi. Ushaka kunsaba imbabazi? Ushaka kunsaba imbabazi z'iki se, dear? Iya, nakubwiye nabi, nkubwira amagambo yose nshaka, nkubwira uko nishakiye, nihugiraho, ndikunda cyane. Kwakira kwa kwanjye yari yapfuye byari byananiye pe. Mvuga ko ushaka kuba wamwishe, nkubwira amagambo yose nshaka. Ndakwinginze, mbabarira. Dear, nta mpamvu yo kwirirwa nsaba imbabazi cyane, kuko buri wese yakumva. Nishyize mu mwanya wawe cyane cyane, nabasha kumva uburyo kukwambara umuntu w'umubyeyi wawe nyine, kwambara umubyeyi wawe bitoroshye cyangwa se bibabaje. Gusa mfite kubyumva nyine, nkabyakira, nkanakubabara, ukumva ko nishe uncle wawe, cyangwa se nk'uko wabikubwira ko nishe uncle wawe, cyangwa se uko nawe ubitekereza, nk'uko wenda wabyumva ushaka bivuga nyine, ntabwo ari ikintu cyoroshye ko wahita wakira. So niyo mpamvu nkumva nta mpamvu yo kunsaba imbabazi. Iya, ni ukuri mbabarira pe, ni ukuri narikunze. No, ntabwo ari ukwikunda, ntabwo ari ukwikunda, kandi ndabyumva tu. Nta mpamvu rero yo kunsaba imbabazi cyane. Basi urambabariye? Ndakubabariye, of course ndakubabariye. Wumve ufite umutima utuje, ntumve ko hari umutima nyine ugucira urubanza. Ndakubabariye, nta kibazo, nta njye nta n'icyaha ubabaraho ubu ngubu, kuko nyine narabitekerezaga sometime nkababara nyine nk'umuntu, kuko nta muntu wa perfect. Ariko mbitekereje nyine, nkabikura mu mwanya wawe, nanjye mbasha kumva nyine impamvu yabyo. Okay, yani urakoze. Nyuma y'ibyo, ikintu nashaka kubaza: ase ya urankunda? Hmm? Urankunda? Njya icyo kibazo umaze kukimbaza inshuro zingahe? Ariko nta na rimwe uransubiza. Cyo kwamubwiza ukuri, ntabwo mbizi. Yani ko tutabizi? Like nyine like, ntabwo nzi umwanzuro wabyo nyine tu, ntabwo mbizi. Yani bivuze ko wanyerekaga ko nkunze kubera ko nagutabaye. Rero ubwo wanabaye byahaniyemo. Yego. Ntabwo ari ibyo, ahubwo buri gihe nyine mbura umwanzuro w'ikintu nafata kuri icyo kintu, kuri iyo ngingo y'urukundo. Yani mbwiza ukuri.